Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Yo Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Yo Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Mu bibazo Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Mu ntambara Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Mu nzara Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Mu manga Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye tugukorere dufite umwete. Yo ndashima Imana mu gitondo cy'uyu munsi kuko yongeye kuduha umwanya mwiza wo kuganira ku gice cya munani Ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo. Imana yacu itugirire neza, wowe nanjye turi kumva ijambo ry'Imana, ntidukwiriye kwibagirwa aho Imana yadukuye. Imana yacu itugirire neza cyane, Imana yarakurengeye, Imana yaragutabaye, Imana yarakurwaniriye, Imana yagukuye ahantu kure cyane. Ibyo ngibyo ni ibintu bikwiriye kukwereka ko Imana iri kumwe nawe. Ni ibintu bikwiriye kukubaka kandi bikanakumvisha ko Imana itazigera igutererana. Ni ibintu bikwiriye gutuma utibagirwa Imana kuko yagukuye ni kure mwene data, aho Imana yankuye ni kure. Umwami wacu atugiriye neza cyane. Muririmbye yararirimbye ngo Mana ngo uzaturinde kwibagirwa yo aho wadukuye Mana. Bamwe Imana yabakuye mu businzi, abandi Imana yabakuye mu busambanyi, abandi Imana yabakuye mu nzobo z'uburyo butandukanye, abandi bari baratatanye Imana irongera irabahuza. Ayi, ntabwo dukwiriye kwibagirwa aho Imana yadukuye bene data. Nawe uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire kudakwiriye kwibagirwa aho Imana yagukuye, kandi ndagira ngo nkubwire mwene data ukumeze kose hari ababifuza ukumeze. Ahari ushobora kuba ufite imodoka ebyiri ukaba uvuga uti nagira eshatu, ariko ndagira ngo nkubwire uyu munsi wa none ko wa wundi udafite imodokari yifuza kumera ukomeze. Ndetse nawe udafite imodokari ushobora kuba uryama mu nzu ukabona ubwishyu aho ukavuga uti ibi ngibi ntago bihagije, ariko ndagira ngo nkubwire ko hari undi wifuza kuryama mu nzu akabona n'ubwishyu. Hari ndi urya asabye kugira ngo abashe kurya akabanza agasaba. Uwo nguwo nawe ntameze nka wa wundi ubasha kubona ibyo kurya. Hari undi noneho urara mu gihuru. Uwo nguwo nawe ntameze nka wa wundi ubasha kubona ibiryo ari uko asabye. Niyo mpamvu buri wese mu rwego rwe ndetse no mu cyiciro cye yarakwiriye gushimira Imana ukwari, kuko Imana uko nguko yabyemeye kuba niko ukwiriye kuyishima. Imana yacu itugirire neza cyane. Niyo mpamvu uyu muririmbyi yavuze ngo Mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye. Umwami akugirire neza. Nawe ndimbwira ko uyu munsi wa none ukwiriye gutekereza ukanibaza ukamenya aho Imana yagukuye kugira ngo ubashe kuyishima ndetse no kuyihembaza. Imana yacu itugirire neza cyane. Ndagira ngo n'ubundi dukomeze tureba Imana yakoresheje Kristo mu kurema. Byanditswe byera bitugaragariza ko Kristo ari we jambo ry'Imana. Mbere na mbere hariho jambo, jambo uwo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Uwaharanye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose niwe wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe nta cyaremwe, mu byaremwe byose
nta kitararimwe nawe Imana yacu tugire neza cyane. Tubisoma muri Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza kuri gatatu. Imana ikugirire neza mwene data. Ibintu byose byaremwe na Jambo, kuko yahozeho kandi yahoranye n'Imana. Pahulo nawe yagaragaje ko ibintu byose byaremwe byaremewe muri Kristo, kuko muri we arimwo byose byaremewe, ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi, ibiboneka n'ibitaboneka, intebe z'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose, niwe wabiremye byose, kandi rero niwe byaremewe. Imana yacu tugire neza cyane. Turabisoma mu Bakolosayi igice cya mbere umurongo wa 16 tugeze kuri 17. Imana yakoresheje umwuka wayo mu kurema. Umwanditsi w'igitabo cya Zaburi yabivuze hagira ati, uwohereza umwuka wawe bikaremwa. Imana itugiriye neza cyane, yoherezaga umwuka wayo maze bikaremwa. Tubisoma muri Zaburi 104 umurongo wa 30. Yobu nawe ati, umwuka w'Uwiteka niwe wandemye, kandi uguhumeka kwayo niko kwambishijeho. Imana yacu itugire neza cyane. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo guhumeka kuwiteka niko kukubeshejeho, guhumeka kuwiteka niko kumbeshejeho. Niyo mpamvu nkubwira ngo ukwiriye gutekereza aho Imana yagukuye, nanjye ngatekereza aho Imana yankuye, kugira ngo tubashe kwitunganira uko bikwiriye. Nubwo bitadushobokera, ariko turacyari ku ntebe y'imbabazi, birakwiriye kukwiriye kwitekerezaho, nanjye ngitekerezaho, kuko turacyari ku ntebe y'imbabazi. Kandi gikwiriye ni uko dukwiriye gusuzuma, ndetse tukisuzuma tukireba. Imana yacu itugiriye neza cyane. Iremwa ry'isi n'ijuru n'ibiriho byose bitwereka ko Imana ishobora byose. Nta kintu na kimwe gishobora kuyinanira. Kuri yo byose birashoboka. Iri hejuru ya byose kandi niyo ibibeshejeho. Yaravuze biraba, irategeka birakomera. Ni Ijambo ry'ihumure ku Mukristo, kubera ko Imana yizeye ishobora byose. Imana yacu tugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire mwene data uri kumva Ijambo ry'Imana, ibyo kurya by'ubugingo, uyu munsi wa none umenye ko Imana wizeye ishobora byose. Niyo mpamvu nta kigomba kugukura umutima cyangwa ngo kiguhangayitse, niba uri muri Yesu neza. Imana yacu tugire neza cyane. Muririmbye yararirimbye ngo niba uri muri Yesu gumamo. Imana yacu tugire neza cyane. Ntagomba gutinya icyo ari cyo cyose, kuko Imana ihora imwitayeho. Imana yacu tugire neza cyane. Niba uri muri Yesu, Yesu azahora kwitayeho uko bwije ndetse n'uko bukeye. Tubisoma muri Zaburi ya 23. Agomba kuyiringira muri byose, haba mu mibereho y'ubu niyo mu gihe kizaza. Imana yacu tugire neza cyane. Ubisome muri Yesaya 45 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 13. Kuko umuntu utizera Imana ugushobora byose kwayo kumutera ubwoba. Imana yacu tugire neza cyane. Umuntu wese utizera Imana, kubera ko Imana ishobora byose, ibyo ngibyo bimutera ubwoba yuko umunsi umwe Uwiteka azahindura amateka kuri uwo nguwo utayumvira, akajya mu muriro utazima. Niyo mpamvu rero igihe nk'iki ngiki ukwiriye kwitekerezaho, ugakontorora ibyawe, ukabitunganya hakiri kare. Imana yacu itugiriye neza, kuko Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Imana yacu ikurengere, kandi Imana yacu ikugirire neza. Abadayimoni bahinda umushyitsi imbere yayo. Yakobo 2:19. Kubera ko Imana ibafiteho ububasha. Ndagira ngo nkubwire mwene data, wowe uhagurutswa ndetse ugaterwa ubwoba n'abadayimoni, ntushobora kujya gusenga ngo abadayimoni bashobora kugusanga mu ishyamba aho uri gusengera. Ndetse rimwe na rimwe utinya no gusenga nijoro, uvuga ngo ushobora gusenga ngo abadayimoni bakaza bakagufata. Ndagira ngo nkubwire uyu munsi wa none, nanagukomeze ko abadayimoni bahindura umushyitsi imbere y'Imana yacu. Niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo wowe wagiye
wagiraga ubwoba rimwe na rimwe, wowe waterwaga ubwoba n'ibyo ubona, umenye ko abadayimoni bari munsi y'ibirenge bya Yesu. Abadayimoni arabakanga kandi arabakandagira, arabatwika ndetse bakanamuhunga, baramutinya. Niyo mpamvu nawe niba warizeye umwami Yesu, ndakwingingira kugira ngo uyu munsi wa none umenye ko abadayimoni nta butwari bagufite. Imana yacu tugire neza cyane. Umunsi umwe n'abandi biyita abakomeye n'abanyambaraga bazashaka aho bayihisha bahabure. Imana yacu tugire neza cyane. Kandi amavi yose azamupfukamira mu izina rya azapfukama mu izina rya Yesu. Tubisoma mu Efeso 2 ibice 10 murongo ya Efeso 2 umurongo wa 10 kugeza kuri 11. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo n'abakomeye bose ndetse n'abafite imbaraga n'abafite imitungo runaka, umunsi umwe iyo mitungo yose izarangira. Umunsi umwe ubwo Yesu azagaruka, ubwo Yesu azahagarara mu kirere, abo bose bazareba mu maso ye bahunge. Niyo mpamvu ubwira ngo kugira Yesu mu mutima wawe n'iby'igiciro gikomeye cyane. Nubwo wahura n'ibibazo muri ino minsi ya none, nubwo wahura n'intambara muri ino minsi ya none, ariko ndagira ngo nkubwire ngo niba ufite Yesu mu mutima wawe, umeze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Imana yacu tugire neza cyane. Nubwo ibyago byahaguruka, nubwo intambara zahaguruka, nubwo ibikomeye byahaguruka, ariko ndakwizeza ko uwizeye umwami Yesu ameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Imana yacu tugire neza cyane. Ibyo biza byose bigukanga ntacyo byagutwara, ibyo byose bigutera ubwoba ntacyo byagutwara, kuko ufite uwo wishingikirijeho. Imana yacu tugire neza cyane. Umuririmbyi yararirimbye ngo uwonjya nishingikirizaho nta wundi ni Yesu. Reka mubabwire kuko arampagije. Imana yacu tugire neza cyane. Uwonjya nikomezaho nta wundi ni Kristo. Reka mubashimire ndi arambaza wenyine. Uwonjya nikomezaho nta wundi ni Kristo. Reka mubashimire ndi arambaza wenyine. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo niba uwikomeje kuri Yesu, umenye ko ibyo byose biza bihinda imbere yawe, nta gaciro bifite ndetse nta n'umwanya bifite kuri wowe. Ibyo byose ubona nk'imisozi imbere yawe, umenye ko ari nta gaciro bifite, kuko umwami Yesu afite kubyitsa byose ugatambuka. Ibyo ubona byose bigaragara nk'ibifunze inzira zawe, ibyo ngibyo byose umwami ashobora kubifunga ugatambuka. Ibyo wumva nk'intare ziri gutontoma imbere yawe, ndakwingize kugira ngo ukomeze urugendo, kuko izo ngizo ntazo zishobora kugutwara. Ziratontoma gusa, ariko ntacyo zishobora kugutwara. Ahari uyu munsi wa none ushobora kubona, uri kubona ibigeragezo bitandukanye biri kugenda bitontoma imbere yawe, ariko ndagira ngo nkubwire ngo izo ntare zose ziraziritse. Wowe guma muri Yesu. Imana yacu tugire neza cyane. Ndagira ngo uyu munsi wa none nkubwire ngo wowe ugume muri Yesu. Ibyo byose uri kumva biri gutontoma, ibyo byose wumva biri gutogota, ibyo byose ntacyo bishobora kugutwara, kuko wishingishijeho afite imbaraga ndetse n'ubutwari kurenza ibyo byose. Imana yacu tugire neza cyane. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga, kuko ariyo yakoresheje mu kurema ibiriho byose. Kubw'ibyo rishobora guhindura imibereho y'umuntu no kumuremamo umutima mushya. Imana yacu tugire neza cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo ijambo ry'Imana rishobora guhindura ubuzima bwawe. Ijambo ry'Imana rishobora guhindura abo bose bakugendaho. Ijambo ry'Imana muri wowe rishobora gukora imirimo n'ibitangaza, ndetse rishobora kuguhindura umuntu mushyashya. Wowe icyo usabwa gusa ni ukwemera, kugira ngo ijambo ry'Imana ribashe gutura muri wowe. Imana yacu tugire neza cyane. Pawulo yabivuze hagira ati, erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Imana yacu tugire neza cyane. Turabisoma mu Baroma igice cya mbere umurongo wa 16. Ubutumwa bwiza ntago bukwiriye kuguteza isoni, ntago bukwiriye no gutuma ugira isoni, kuko ni imbaraga ziguhesha kwizera ndetse no kwiringira. Imana yacu tugire neza cyane. Ubutumwa bwiza ntibuzagutera isoni, mushiki wanjye. Ubutumwa bwiza ntibuzari gutera isoni, mwene data, ahubwo
akubera imbaraga ihesha uwizera wese gukizwa Imana yacu tugire neza cyane ndagira ngo uyu munsi wanone nkubwire ngo ijambo ry'Imana uryemerere mu mutima wawe kandi ijambo ry'Imana uryemerere iture mu mutima wawe kuko rizaba imbaraga yo kugira gute imbaraga yo gukiza Imana yacu tugire neza cyane niba utarahinduka icyare mwigisha ushobora kuyitakira ku giti cyawe ugira uti mana ndemamo umutima mushya Imana yacu tugire neza cyane ndagira ngo ubisome mu Bakorinto bakabiri Imana yacu itugire neza cyane yewe mwene data wowe ufite intimba uyu munsi wa none ndagira ngo nkubwire ngo umwami Yesu afite uburenganzira bwo kuzirangiza umwami Yesu afite imbaraga zo kuzimaraho mu izina rya Yesu ndagusabiye mu izina rya Yesu ndakwingingiye kugira ngo uyu munsi wa none wemerere Yesu azayobora ubugingo bwawe ubundi zo ntimba zose arazirangiza ahari wabarabuze imiryango ahari wabarahuye n'ingorane zo buryo butandukanye ahari wabarapfushije ababyeyi ndagira ngo nkubwire ngo ako gahinda kose ufite umwami Yesu afite imbaraga zo kukakurangiza umwami Yesu afite imbaraga zo kugakuraho umwami Yesu numwizera afite kubihindura byose akabigira bishyashya mana yacu tugire neza cyane umwami arushaho kukurengera kandi umwami arushaho kugutabara mwene data ndagira ngo nkubwire ngo abiringira uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni nawe ujye muri uwo mubare wiringira uwiteka Imana irazi kureho izo ntambara zose zikugarije Imana irazi gukureho ako gahinda ka ufite ahari ushobora kuba ufite ibibazo bye bitandukanye uterwa wenda n'imiryango uterwa n'abavandimwe ahari se waba warabuze imiryango ukabusigaye wenyine ahari se waba ufite ibibazo bindi bigiye bitandukanye ibyo byose genda ubitu kuri Yesu genda ufata iyo mizigo yose wikoreye yabiri ya madeni waba ufite uyikoreze Yesu yabari uburwayi ufite uyikoreze Yesu byabari ibibazo ufite ubyikoreze Yesu niba umuryango warakwanze ubyikoreze Yesu niba umugabo yarakwanze ubyikoreze Yesu niba umugore yarakwanze ubyikoreze Yesu kuko Yesu nta kintu na kimwe atabasha gushobora kuko Yesu nta kintu na kimwe kimunanira ahubwo byose ategereje kugira ngo umusange abikuruhura Imana yacu tugire neza cyane ndagira ngo gere mwene data wemerera uyu munsi umwami Yesu yinjire mu bugingo bwawe kugira ngo abashe kukurura ibyo byose bikunanije kugira ngo abashe gukuraho ibyo byose bikurushya mana yacu tugirire neza cyane reka turangirize ahangaha uyu munsi wa none kuko ibyo kuvuga ni byinshi ariko ndagira ngo mwene data wemerera umwami Yesu kugira ngo azayobore ubugingo bwawe kugira ngo abashe kugukuraho izo ntambara ndetse n'ibazo byose bikugarije mana yacu tugirire neza cyane niba ushaka gukomeza kumva nubundi ijambo ry'Imana ibyokurya by'ubugingo ndagira ngo nkwinginge ukore subscribe kuri Musada TV kugira ngo ibiganiro byacu bya buri munsi bijye bikugeraho umwami arushaho kukurengera ndetse no kukurinda reka dusenge Imana kubwa ijambo ry'Imana witeka mana yacu Imana igira neza Imana ifite imbaraga ndetse n'ubutware Imana ifite ubushobozi turagushimye cyane kandi turaguhimbaje kubwa ijambo ryawe ritugezeho ijambo ryawe rije ritwereka ko ushoboye byose niyo mpamvu kweretse ubwoko bwawe bwose bwumvisha ijambo ryawe ndetse n'abazaryumva mwana w'intama w'Imana abo bose umanukire kubakuraho ibibugarije byose ibibarwanya ndetse nibarushya mu izina rya Yesu ndabasengeye kandi ndabingingiye kugira ngo abafite ibibazo by'uburwayi bikureho kugira ngo abafite ibibazo by'imiryango bikuyeho kugira ngo abanzwe n'abagabo mwana w'intama w'Imana ubaruhure kugira ngo abanzwe n'abagore uwiteka umanuke ubihindure mu izina rya Yesu hari abafite ibyifuzo by'uburyo butandukanye abo nabo ndabasengeye Imana ayi igitare gikomeye hari abadafite imiryango hari abari kubura ibyo kurya hari abari kuburaho kurara abo bose ndabasengeye Imana hari abarwaye indwara zananiranye ayi ibyiringiro bizima hari abagendera mu magare ayi igitare gikomeye abo bose bafite ibibazo kandi ni we wenyine wo kubirangiza nta wundi wabirangiza urakoze rero Yesu kubyumvishe kandi urakoze kujye kumanukira kubikuraho ni mu izina rya Yesu mu macu njyambaje amena bye bye mwari kumwe na Pastor Martin shalom shalom Imana ibahezagire.